Ukwakira. Ukwakira. Urabyumva? Yego. Ni ukwakira. Rero nimba uriya yakira abo Abakiriya. bantu, abakiriya baje muri utwo tubari, ndagira mbibutse ngo aba bagore, njyewe ngiye kuvuga ukuri, wo kubabaza araza Ariko kwihangana. barakukwangira, nabonye abantu badakunda ukuri. Nyine njyewe ndashaka kuvuga ukuri kw'ibyo mbona. Ubwabo ntabwo bumvikana mu kazi kabo. Twababonye ku ma social media. Abamudutiku. Twababonye ku ma social media, mwebwe ubwanyu muza kurwana. Mu mirwanire yanyu ntimwarwanaga mupfa amafaranga, nta nubwo mwarwanaga mupfa akazi mukora, ahubwo mwarwanaga muterana amagambo ku bagabo. Sibyo? Yego. Icyo gihe social media zirakangarana, abantu batangira gushyiraho Question akabazo. mark. Akazi ko mu Rwanda uzi ukavuga ngo kariya kazi umuntu bamuha miliyoni 3 ku ijoro, mu ijoro rimwe. Ibyo ni 2000 by'amadolari. Eske uriya mushoramari washoye mu kabari aracuruza inzoga mwiza n'uwo muri karitsiye Bacuruza. acuruza? Yego, ibiciro ntabwo bigize gute, bihuje kimwe. Kandi imisoro irangana. Imisoro irangana. Mbwira nawe wowe udukurikiye, koresha ubwenge bwawe bukeya Imana Zamura yaguhaye butari IQ. bwinshi. Iriya business yinjiza amafaranga mu ijoro ringana iki, ku buryo uwakoze ijoro rimwe bamuhemba miliyoni 3, ku buryo abagore bakarwaniramo, ko tutarabona abagabo baza kurwana? Banari yose ntibagakora nabo? Barahari, bagakora, ariko nabo Na bacuruza iki? Semuhungu nawe This. aragakora. Eh? Bacuruza nyashi. Ntari yose. None sibyo, n'abagabo baragakora. Hari ba Ariko hari ba mikorojeni, hari ba nariyo, hari ba benda, hari benshi bagakora. Ni benshi, sibyo? Abo bose ntawamenya ibyabo. Reka da. Iye, ejo bundi nuza yakoze yakoze aka video, buri kantu aravuga ati nimba uri urubyiruko rwo mu Rwanda ufite uri munsi y'imyaka 30 ushaka gutunga amafaranga, ibintu bizakwinjiriza amafaranga byihuse, either uzaba indaya ya VIP, aribo bavuga ngo bari abahosta ni indaya za VIP, siko babivuga? Yego. Kandi nujya kureba nawe wareba amafaranga binjiza, nshuti yanjye, umushahara wa miliyoni 3 hano mu Rwanda, Uri hejuru ya minisitiri. Hey! Umuntu uhembwa N'uwo cyakoze. wabibwira yagwa muri koma. Ahita abakora muri za UN. Ese uwo mugore uhembwa Hejuru. Ijoro rimwe ukora uhembwa miliyoni 3, fata ukwezi kose, noneho agize gute afite ibyo biraka? Ahubwo uwo Miliyoni uwo mugore yatunga umugabo bigakunda, urara muri ako Ngo kazi. Bigakunda. Ntabwo bizakunda. Yatunga umugabo umwe Fata se? ingero, fata ingero nyine, azatunga benshi. Urakoze cyane, uransubije. Imana iguhe umugisha. Ntabwo yatunga umwe. Nuza buri kantu arongera aravuga ngo nimba uri umusore bizagusaba kuba umutinganyi kugira ngo ugire ite, kubera ko izi saha nibo tubona bafite amafaranga. Yego, baba baya N'abo bahosta bacu nibo bagenda mu ma Land Rover. Ukagenda muri Land Rover, umugabo agenda muri Prius, ni ibintu biriho bisanzwe. Utanagira gute.